Ishimiye ku munsi w'ejo nibwo yagiye Kamembe asigaye neza ari ntaraga nta kibazo zifite. Icyakora agarutse umutima waramukubise yirukira mu kiraro agezemo asanga imbwa 5 zigaritse ihene zimaze kurya mweshatu none yakane yapfuye uyu munsi. Ni ikibazo asangiye n'abaturanyi bavuga ko bafite impungenge kwizimbwa n'izimari zihene nabo zizabarya dore ko hari umugore ziherutse guhusha. Aho ngarukiye nkingo umuryango ujya mu gikari mbona imbwa mbonera kugaragura ihene ndavuga ati za hene imbwa yaziri ubu yanyuze uzo ushunguza ndarubona nkinguye nyuguye rimwe imbwa yari isigaye kuko umuntu kwari turi kumwe sinzi ibyo yazambaza turi mu nzu ntamenye ruhera rwe natazi ko natewe izambere zarabanje ziragenda yari isigayemo nsanga iri gusohoka mbo abantu bazibonye babonye ari zari imbwa 5 izakuri hene zinga iriya ni yakane ejo zari zisheshatu iriya ni yakane nanjye hari ku cyumweru noneho umuvandimwe wanjye yarafite ubukwe ndagenda nyine siga ihene aho sisanzwe zirira nyine mu nzu ntiyafunze harafunze harazitiye ariko muntu w'Imana natangajwe n'ukuntu bampamagara ndi mu ubwo bukwe barambwira ati tabara noneho abahari babibonye basanze ari intumbi y'ihene y'uruhande yakanduka kakahirivi kasigaye gatoya indi nayo zayiriye umuhogo n'ebyiri zandi ihene ebyiri ntabaye nari gutabara ikise sanga zariye zarangije zari kubyara mu cyo cyumweru baranazihambye imwe bayitoroje ibyana 2 n'indi 2 ubwo urumva ni ihene ebyiri zikubiye mu ihene 6 ubwo ntibabikora ngo reka banyoherereze undi bampundi mu veterineri duhurira iwanjye arebye ati zihene ntizigomba gukira ubundi we nimbwa se ndekera aho ko ihene 6 nzihombe nta hepfo nta haruguru nta kintu ngira ndunda zihomba gute koko zimbwa ziri kuza niba zisanze itungo hanze no gufata kandi zigahurigiriza mu mirima aho ziba ziri nijoro no kurara zibunga nta muntu yujya hanze ego mana zibari nkeya se zibari nk'itanu cyangwa 7 mu mashyamba inopfo zituruka muri foromakino ziba mu nzu nindushyira ihene hanze n'ubu nayishyize hanze no kuyicungana nayo utunze nabizamurya tubona imbwa ziturutse muri iri shyamba zikaza nyine zikarya amatungo nta muntu ugishyira ihene hanze hari umudamu wa hano gutya kuri tonane witwa Sideria zari ihene 2 ziranapfa zifite n'amezi n'umuhungu witwa Bemeriki nawe ejo zamuriye ihene 3 zirya n'inkoko 2. Icyifuzo cy'abaturage nuko izimbwa zategwa zikicwa kuko nubundi begeze kuzitega bagira amahoro dore ko igobe ryazo babona riturutse mu ishyamba rya kimeza rya Farumakina riri hafi y'aba baturage. Icyifuzo cyacu nuko izo mbwa leta yaduha ubufasha ikazica ariko ihere muri buri mudugudu ikagitegera nk'ahantu 3 muri buri mudugudu kuko ziraturembeje wabona niba zarasenya hangaha nusiga umwana ku muhanda uzasanga zamuriye cyangwa izo mbwa nimba leta yemera ko imbwa umuntu ashobora korora imbwa ihene ikabura babitubwire leta bitubwire niba ari ihene zajya imbere cyangwa se niba ari imbwa zajya imbere ihene uzi kwigikenura umuturage tubona amafaranga y'abanyeshuri tukabona ikintu twikenuza ariko iyo hene wayigurishije iyo ugurishije iyo hene uravuga utu dufaranga mbonye nshobora gukuraho twa mituelle de santé ukavuga uti rwose bigenze neza kubera ko noroye umutekano dushaka no soko zitubujije umutekano mu matungo ngubu umwana arajya kwiga nzakura gukinimara kuyijyana mu isoko nkayigurisha nzabigenzanya ibisabwa ko mubona bituruka ku itungo bigaturuka ku bintu by'inani nyine by'umutekano byo kuvuga ati njyanya aka kantu mu isoko kangira akamaro ku mwana none muragira ngo dukore iki nanjye nkeneye akwenda nkeneye n'ikindi gitekerezo kindi turifuza ko nyine mwadukorera ubutabazi hari igihe byigeze kuba n'ubundi abasirikare baraza bo barazitega zirapfa n'ubu zongeye kugaruka rero nta kindi kintu twebwe n'ubutabazi dusaba nyine mwadukorera. Umukozi ushinzwe irangamimerere mu murenge wa Nkanka Niyibizi Vincent avuga ko ikibazo cy'izimbwa z'agasozi bakizi icyakora ngo akarere kabemereye ko kagiye kubaha imiti kugira ngo izimbwa nihaboneka umucyo bazitege bidatinze kugira ngo zireke kubuza amahoro aba baturage. Ikibazo turakizi nejo hari amatungo zariye ihene z'umuturage turabizi nimbwa rero zizerera zituye ziri hariya hafi korera Farumakina mu ishyamba rihari rero tumaze kubimenya
twavuganye n'akarere, akarere kemeye ko kagiye gushaka umuti wo kuzitega ubundi zikicwa. Akarere katwemereye ko kagiye kudufasha umuti kakawutugezaho, tukareba tugacungana n'agacyo tugatega. Ihene z'imbwa zimaze kurya zirenga 15 ndetse n'inkoko 5 hano mu Kangazi mu murenge wa Nkanka. Akimana Ernest, BTN TV, mu karere ka Rusizi. Werurwe 2026 ubwo BTN TV twageraga mu kagari Kanyabikokora ari mu murenge wa Kirehe. Bamwe muri aba baturage bo muri aka kagari Kanyabikokora muri uyu murenge wa Kirehe ho mu karere ka Kirehe bavuga ko korora amwe mu matungo magufi bigira uruhare mu iterambere ryabo, bagasaba bagenzi babo ko nabo bakora ubworozi bw'amatungo magufi ngo dore ko buri kubafasha mu iterambere. Korora ni byiza bituma umuntu yiteza imbere. Nk'ubu ngubu ari amatungo ubonye biteza imbere umunsi ku wundi. Nk'ubu ngubu birangurube ibwagura mu mwaka gatatu urumva n'ibwagura ibwana 10 ngo n'ibwana 30. Kuba rero na kuba ku bihumbi 20 urumva amafaranga bari byiza cyane, biteza imbere cyane. Kina bashishwa babyoro babyitaye kuko ni ibintu biteza imbere umuntu imbere. Inzu ngo cyumva zafashije kugura hano hantu. Iyi nzu rero yavuye mu ngurube. Ibi byose ubona biri hano byavuye mu bworozi bw'ingurube. Hari n'ibindi kanye kuzakora nabyo bivuye mbese ndashaka kubyongera na abifuza ko nanaboroza baza nkaboroza nkagurisha kuri make nk'umuntu ateje intanga. Kibwana zatangira ku 20 urumva ko ari iterambere, kandi kibwana cy'inzungu kibagura ibwana 15 umva ko ari inyungu kuri twebwe boro babyitayo. Inama ku bantu bafata n'amafaranga bakarya bitwaje ko ari abakene. Ntago ari byo. Nta mafaranga atiyongera, amafaranga yose ko yabonye yose ari yongera. Bagashaka ukuntu bakwizigama biteza imbere, nimba babonye bijye 10,000 babizigame bagura ikibwana cy'ingurube kizabigiza kuri byinshi. Barakomeza kandi banashishikariza abandi gukora imishinga yo korora amatungo magufi ngo niyo yabari inkoko kuko nazo amagi zitanga arwanya imirire mibi mu bana bityo igwingira rigacika. Arityo barakomeza abagira bati n'eshatu iyo ziteye abana barya amagi. Kugize utorora nyinshi nibwo bushobozi mfite bw'Imana n'ibishoboza nzongera n'ibindi. Nabwo ntabwo ari zose nyine zimwe ntiziratangira gutera n'imwe ya yonyine. Kurya amagi nyine bakagira ubuzima bwiza. Yaramutse yabonye ubworozi bwaguye. Inama nabagira nuko batinyuka nyine muri ayo make babonye bakagura n'iyo nkoko imwe. Nejo babona ubundi bushobozi bakagura indi, kuko iyo uyiguze irakura nyine kaguha icyororo abana bakarya amagi, nawe ukanagurisha ukaba wagura n'isabune. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kirehe Madame Nzamugosha Clementine nawe arakomeza yibutsa aba baturage ko kuzigama ariyo ntandaro y'iterambere, kandi ko amafaranga yose wazigamye agirira akamaro mu iterambere ryawe. Hanyuma kwizigamira ntabwo bisaba ko umuntu aba afite byinshi cyangwa yunguka byinshi. Yego. Ahubwo mu buryo umuntu afite, niba yoroye, niba acuruje, cyane cyane no kugira ubworozi kubera ko aribwo buri gukorwa. Yego. Ubundi umuntu yakaba yahera kwizigama hanyuma akaza gukora ibindi bikorwa nyuma. Yego. Nibwo buryo bwiza bwo kugira ngo umuntu atere imbere. Iyo ubundi bw'umuntu aba akeneye ni byinshi, ubanje kuvuga ngo urakemura ibibazo wizigame nyuma ntabwo byakunda, cyane ko ibibazo utavuga ngo byose birakemuka. Yego. Ariko iyo umuntu yizigamye, uko ugenda wizigama buke buke bigeraho bwa bwizigame bwawe bukazagwira. Cyane nk'aba baturage dufite boroye, baba ari aboroye ingurube ndetse n'ihene, uyu munsi ashobora kuba yoroye 3, ariko uko agenda yizigama zikagenda zizamuka zikava kuri 3 zikagera ku 10, akazagera ubwo agera ku rwego yifuza bitewe na bwa bwizigama agenda akora. Ubusanzwe bamwe mu baturage usanga bategereza kuzigama ari uko ibibazo bafite byashize. Ikindi kandi bakanavuga ko amavuta y'umugabo arayamuraye ku mubiri. Ariko kandi leta y'u Rwanda ikomeza gukangurira abanyarwanda muri rusange kugerageza kuzigama ndetse bakanayoboka ibigo by'imari mu rwego rwo kwihutisha iterambere ryabo. Gatera Alphonse, BTN TV, Uburasirazuba bw'u Rwanda.